Kumele mna. Mkomele mzee, karibu. Kumele jao. Mzuri ba. Karibu. Hey. Akusha mnaje mnajiri suku kuku. Oya isu. Wisi nibibi nunu ngundi mutaku. Numu kiri ya rui iliye. Mbade ramba giri. Habu mudugudu wanja nchaka. Ngibi nubjari mubjana roji. Bigumemu. Chaka ngutuje muri digitali. Ariko nawe urabizikura. Bona ahantu hanje ukuntu hasa. Tenda hasa se hasa gute. Mbo. Za muri patane. Wishu umusoro. Eh? Yo se narabyishye. Nyereka, muri byishye se warabyishye, wabyishye he. Nishu umusoro w'ukwezi, nishu w'umwaka byose narabyishye rwose. Wishu ye? Umusoro w'ukwezi. Ni patante ry'umwaka. Mbambese. Warabyishye se. Dari kindi rero. Ibutiki yawe iri mu mpfundanwa. Kandi ntabwo nshaka abantu bo gucururiza hehe mu buhubyo. Urayirituruye isenye cyangwa uje kubicururiza iwanyu. Si ibi ni iki? Icyo ndakikubwiye. Impamvu ni iyihe se? Dore ikindi nacyo. Bizajya byo gucuruza ukanuye amaso. Iterabwoba mu bakiriya. Oya muzee, oya nukuri. Nujya nta oya ariko aga burande mudugudu. Sibe se. Mudugudu kano juranyumva ari kumenye ngo ba mudugudu nimba umuntu ahaje ari mudugudu ntabwo ari gupfa kuhaja gucu. Eh bajyaga babimira kuri za bantu twa duhatanye. Eh. Nkindi. Yesu kibanza ufite itonde. Yesu. Shaka simu mujane muri magoso. Erega umucuruzi wese abafite itegeko acururiza. Unto yarangije igihe. Kare. Nahe, nese burarirwa isohora ibintu byaba expired, ibyo bintu bibaho. Ingi biba original. Abisha. Habe, arega mu bintu nchinzwe buriya kwitwa umuyobozi n'ukureberera abaturage uyoboye ukareba ko nibibagenerwa hatarimo ibyabangiriza. None ubwo itariki iyi yakorewe umfashije kayi. Kwereke se aha nibiri ha ninzima rero yerekana laboratoire ubipimiragamo iri hehe kerekamo amagaye kuri burarirwa ubwo sugura laboratoire iza mu nzoga Kwizuba ry'igikatu. Cyangwa kwa kundi wumva ukeneye gatanga wizi kagarura ubuzima mu gihe inyota ibaye icyaka. Muraho neza ni nyambo wanyu. Nanze kwihereranira ibanga. Niba ukora akazi kagusaba imbaraga ndetse no kuba umeze neza ibanga narindi. Ni Sana Ginger tanga wizi. Sana Ginger ni tanga wizi fresh. Sana Ginger ni ikinyobwa fresh ikorwa muri tanga wizi kandi urayisanga hose mu gihugu. Inyota irakwishye. Amahitamo ni Sana Ginger fresh igura amafaranga 500 ahakwegereye hose. Karyo hagakunje. Wow. Umva kameze gute sheri? Karafutse. Umva ngiye karandyoheye ariko nshobora kuba ngiye gusaza nabi. Sige nkundi ibintu by'isukari cyane. Ubone bizankoraho. C'est pas bon. Uziko nsigaye numva nkumbura fanta kwa kundi iyo nagiye mu kazi umva mbavuga nti singi urotangira mu rugo ngoje muri firigo nkuremo fanta ikonje nyigotomere handi iyo mfite inyota mbere urubuga ko nahitaga ninywera amazi ariko nsigaye numva nanywa fanta ntibo sinarozwe ariko buryo amazi ni meza kurusha fanta ndabizi ntuzi ko sariyo nanywaga cyane ariko ndagira ngo nkubwire ngo maze nk'amezi abiri mparaye fanta ugira ngo ndatwite iyo ubukecuru Ubuzima bwacu sheri. Arasante mon dudu. Ma dudu. Sano ndi maduduri wawe. Erega, izo ni terme français ziri romantique. Ariko ukuntu ubu nabivugamo ha. Cye madudu. Ngo nkivuga ariko rero ngiye sinkiryamo cyane nka uzi kuntu uvuga France cyangwa uvuga English. Nibe ni uvuga English ntabwo wirya. Ariko iyo ugiye muri France mpana yo mwijoro. Uzi ko wagera ngo uragasore k'imyaka 28. Erega
aba France burya bagumya kuba smart uzanabarebe ku buryo bambara niyo bafata byo byubuhamaye watekereje mu cyabo eh nakubwira ibenzi bibera umunyamerika kaze urumva nyene ngomba kuba munini nkabo nkirabura nkabo nka niya taye française bajya bavuga rero asugo muzi we ntubibona ubwo nubwa mbere umwe kwa koko koko nta urakavu ndahira sha uya gasome wumva uri kuyumva se ahubwo uri buzinwe nakubonye wabibonye ko isi izamuka subiza ikijegere umba rero subiza ikijegere ushire mu keze gahundi hari bikura yishyo urukuregwa ibirego bigera muri bine amakosa menshi cyane yiki nikiza kukanura amaso uro gucuruza ikintu nise ndareka kureba abakiriya ibi nikiza gucuruza imineke zidahiye iri ni hohoterwa gitoki turi kujana ikindi ufite umwanda mwinshi mbese ibintu byose ukurego nshaka ngo usohore ibicuruzwa byawe ubijane imwanya cyangwa kubicuruzira hasi mu gitari oya oya mudugu wikwiremereza ibintu ahubwo wowe ntabwo rero kuvuga ibintu ushaka kumbwira binyuze mu nzira ya nyabyo ari kureke ya nyabyo si yihe ruzi nyine ntega amatwi nyumve kana we ntabwo kumvugisha ari mu magambo magambo si nibiki magambo sigabwiye cyamajwi na Eritse kayuhura cyo yabanza banzumanure n'iki akaba uzimigaba n'imigambi Valence yavuze uratwaye duhatanye nta mugabo uganira nunda dasoma banza usome gusoma se wowe wimfatisha inzoga oya oya ikaramu yanje guye mu ngumwe muri bontwari uyo ndayiguha nake ikiniro kujya kontwari irangaye uyi ikaramu iguye yite icyo ni irinde mutu wabarire bayoboze ngambira akajambo keza base ku munsi shiteme madudu akomana maze rero kubera ko wankunze neza telefone yawe ni nirye ni foto je telefone yanjye ntabwo igera amafoto meza kure mu password barira umva aha shizemo kamera wow nyitambike se nshaka kwihagarika nshaka kwihengeka ntacyo senda reba gutera hakoje unyigisha udupostera ko nawe wigeze umuturage ngo ndenyere kuko nifata ariko si sheri mugire gutumuka ushatse wagira gutya ukobika ukahoga nawe zamuse buretse buretse seka Tiki sigaye ngufotore. Nifate gute? Nifate hindura. Hano uko nabonye bajya bifata ngo. Iba. Gorcha. Yego. Ibyo nibyo abakiri batusenge ko nshaje. Gorcha. Njyewe nawe turangana. Nkore gute? Yego. Gorcha. Njyewe umva chéri. Njyewe nawe turanga tumo kujya dukora ibyo dushaka sibyo rwose na yakane none gahunduru kuzumva utese ko nakubwiye sa wowe ndabizi ingufuri ntangufuri iri hano uyo webanze usome ko hari ni hari oya hari yo nazanye soka soka ngiye gukinga uwa primus gusa ngiye gukinga chaka kugukingira kandi kugiza hakingura sha Yesa zagaruka ariko mudugu ziko ari nge muntu ukora ibintu neza mwe mudugudu neza gasigira ico wibwira si yuvuga gutyo agamenya ngo wiwanda rega nawo bakeneye uturayi ariko bura ariko ntacho hundi ntari bijyanye nawe nikomeza ukore kandi nta kibazo mura gukora kwawe gogari kujege ariko barabimbwiye ngo urumwana mwiza ntacho eh dore ntuza reba nosi kwacendera si yaraye kubaka iranzu nta isenye yose yose ngeza kuri fondasi utekereza umuntu musabe n'ijana rya igikamba ankanura amaso nta yerituye wimfumba ati uragenda wicare mu bandi bagabo babwira ati hari umusore waje hariya mujye mugenda mu muhahire n'umwana mwiza nagagonye ntacu subugira ngo ndi buraguguze iki cumweru n'igishira zatanza n'ingufuri ivite ryawe ndarizana oya ndari ha mutekana rizana sazara
nawe uri muto wanje aryane ibikoresho usuko hari uburyo azamura akagira gutya ngo hehe yego my beautiful yes my dudu ngabonye reka turebe yawe wow mfite umugore mwiza mana mpaye umugore mwiza koze cyane sheri sheri merci Ah, vraiment. C'est mon mari qui m'a aidé. Il a dit qu'il n'y avait pas de mal. C'est ce que tu as fait. Cyakabiri rofite amafaranga cyagatatu rofite imodoka cyakane rofite inzu ya etage cyagatanu wari small size. Of course. Kugeza n'uyu munsi. Shaho no se kuba ari umuziki koko. Nase urabona tudashaje bimeze neza ari uburyohe. Tukemera gafanta rero. Twishimira ibyo twagezeho sherine. Zamuke mwe. Raimo. De. Bravo. Jesse no ntago ansuhuza neza. Akabyihoreba n'abakozi. Agireka kwigira nkaho tutazira. Turaziranye ariko musuhuza neza. Nsiko cyifata uki nta muntu uri gutwumva hano n'abakozi rebe iyo bari akabana ndakaje. Ibi bintu bamureye kwiri. Ibi bintu bishyitsi biracyari hano. Nimba utaruhari wagira ngo bakore iki? Bamaze iminsi itatu. Mr. Tubari muri ibi ngiye ariko rebe ibintu bamaze gukora. Nta kintu bakoze. Iyo nta supervisor uhari niko bigenda ubwo asanga utarabaye hafi yarageza akazi kenshi. Acho ariko nandi mu byubuki bitose. Ni byiza. Meze neza. Sorry nyene. Ihangane nyewe. Usanga ndi muri rwinshi imirimo ni iki abyivanze. Meze neza. Uri kujya hese? Ndi kujya hano hehe cyahari umuntu ngiye kureba. Kwansi gaze n'ana n'abantu benshi cyane hano. Yego. Ikose. Ndano ko habona sheri. Komo jese? Ansura bona ndo mukobwa muri ku buryo na buruntereta. Hano se? Yego. Uguteretsa se simari? Yego. Ana kibyo tubireke. Ndabuga makuru ndimo ndumva. Cyakora reka mu wa mugabo urashishi karasimubeshye. Oui, mais je ne sais pas. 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 Je Changu tano kwa hivyo itaritza mkano kama. Wafi ingi inga chumi ni inga huku. Mnibili tatu ini tano itiratu. Kukumana. Turi watu kwa naturi muhasa. Uradufa tuka tuki mbura kwa hivyo wa duteri na hali ya. Nako tukaza amuoka. Natuko tukaza abjaru tuni. Ani ya makaro? Na makaro. Chao wa mwuzi ya makaro. Kafu ni mweto cha. Nuka jungumi ta ujume nyako hangari murugoro kwanji. Rumu ugomba kunyi tukwa raho. Yes. Hahori murugoro kwanji. Cyangwa nkusoroje kuri uje kurara ku muhanda. Oya. Nizo ubwo ibyishimo n'ibyo bituma nkubita. Reba uko ngeze. Nge nishimye ndahondagurana. Ko nyambo yagowe. Umbaza kuma kubita kangahe. Kwago shimisha buri munsi. Ubwo kubitwa buri munsi. Nyambo yagowe. Nese Kigali museka muti nazaseka nk'umunyacyaro bakanseka. Isitse nk'umunyacyaro rero. Yabisekeje. Ubwo duhita duseka natwe. Ngo musekeye seko. Seka nk'umunyacyaro twumve.
Nikura nyine nseka. Ongira useka none. Nasa yaguze ikintu nseka. Eko nawe cyawo nabyawo. Second. Uraseka ngo. Eh unikice gari museka. Aha. Guma nabwo useka umuntu nyine uraho ngaho bwanuka. Eh. Guma useka umuntu. Ngaho nsetse. Ako nsira n'undi naseke. Aha. Abone kuciri kungenda. Kucungiza umuhanda. Nacho bodaje. Ijimo byakurenze. Urakurya amazi. Hm? Ushaka kurya iki? Ibijumba. Tekana niki? Oya umva mubwira ariko. Reka mbabarira. Ikiso wagire ko kwivumbura nk'abantu. Nivumbuye nk'abantu. Nese niba abantu babivuze urumva ari ibintu bihambaye. Bidahambaye. Nta gihe abantu bajye babura kuvuga. Se byibura gahe. Uje wibuka ko ndi umwana w'umukobwa ukeneye umugabo. Ndabizi. Urabizi. Ariko sari ikintu kibi ngukore. Ubihagaciro se? Ndabyubaha cyane. Nise communication yange nawe maze iki. Ikintu kibi ngukore ni iki? Nyine communication yange nawe maze iki. Nukugira ngo nirirwe mvugwa nyine biciro ry'imekani muri aka gakaritse. Ariko se de. Shano n'ombo ni mpamvu zo kujya Kigali. Akazi ngiye kugasezera kuko nkunda ubuzima bwanjye kurenza ibindi byose. Ibyo bintu nabitekerejeho n'ibindi byose. Ibyo nabitekerejeho mbona ikintu dushobora gukora. Sinzi impamvu wirengagiza yuko nanjye mfite umutima cyangwa mfite ibitekerezo ngutekerezo. Njyewe ikintu nshaka kukubwira ni kimwe. Kugira dukemure ibintu by'amagambo y'abantu batubona hehe na hehe. Urumva? Utarakimbwira. Uzi ikintu mbona gishobora gukemura ibi bibazo byose. No kukupresentira umukunzi wanjye. Najya ngumbwiye ko mfite umukunzi. Igisigaye ni ukumukwereka ubundi mvaho ndakwiyema ako de ufite umugore mbabarira umpa amahoro nanye nkeneye kubaka nka ngaho ntega amatwi nanjye nkubwira umuti w'ikibazo nari mfite reka ntituzongere guhurira n'ahantu hariho hose tuzahure mu ijuru uburetse subanze nyuma ku mana sheri urumva ariko hari uburyo nari narakubwiye ko twakongera tugasubira ahantu tukabiganiraho neza none tutari kubiganira mu muhande reka ebijumbi byabiririye niyori n'ushakumitse wabiriye ari cyakumuburoze ubirya byokeje ubirya bitogosheje ubirya byaraye nonge no kubijya nacyo nawe aya zakumureka ibijumba byacu n'ibijumba byo mugi ko aho se kondo bisekeje ugira ngo ibijumba byo mugasharuze byo turya ngaha eh kandi guko tuyatubije mura bagabango babizanye ngikigari ubize ko nyamba ajya bicuruza nawe agufata imyaka ahubwo tukivuga nyamba zana telefone muhamagare zana kanza neya somuka dushimo tumuhamagare sibyo tumusuhuze tumubwire ikintu icyo siya simuka dia washize washize So wa shinde manu se cyaje ukunya ka telefone. Yego. Muziri. Bizu na irimo reba neza. Na irimo. Yacyore. Ntayo. No muvuka na irimo. Telefone sa iri he, iri mu gikapu. Eh. Ah. Ako songura bona tuzabona ndi sim card. Bundi nakubwiye ko hari sim card zo mu cyaro akabona sim card z'ikigari. Eh, riri ya simcard twari kuzayifata tukayijyana kuri MTN bakaduhindura akaduhereza simcard ikorana na network azi Kigali. Urumva tuzayibona gute? Kuki se wayitaye? Tabizi se. Cyangwa ni andi ndi kunama ndi gukuramo kakantu na kandagiya. Byashoboka, byashoboka. Tusubire kujya kuri kureba iwe ni kure. Uguzare hano kuntu hameze. Kujya ngo tuvane tugereye. Bya dusaba gutega moto y'umbi 2000. Ariko wanga kunyumva kandi ibintu mba nkubwira ni wo muti mu muzima w'iki kibazo. Hajya mbwira. Ni ibiki ushaka ko tusubira kuganira hari? Kuganira ibi byose bituganira mu nzira. Ushaka tujye kumwinzoga nkaho nta kintu dufite cyo kuganira. Dusubire kumwinzoga. Hm? Ni ushaka nti tuzamwinzoga. Ariko duhure twicare ducoce ikibazo cyose nturangiza tuvuge no kubyerekeranye nge nawe niba binahari cyangwa sinzi kubitekerezaho. Ariko dukeneye byibuze niyo yaba umunsi umwe. Sibyo tukagenda ahantu tukasubirayo tukaganira. Kide sinzi impamvu bunyirengagiza nkaho nta kintu ubona. Twahuriye mu ntekerezo tukabiganiriramo se. Ntekerezo se abantu bahuriramo bate? Bahuriye mu cyamunzozi.
kumva ngubwire iki cyumweru kije Jojo nta uzaba hari Ive ari Kigali sibyo nta wundi muntu nkeneye no kugira icyo mbaza gufata umunsi umwe tukagenda tukasubira ahantu ni ibintu byoroheje mbabariye ndakwinginze byibuze uzanyangira ikindi gihe ariko kuri inshuro tugende tubipange tuganire ibintu byose tubihe umurongo Gahima umukobwa ukunda gufata imyanzuro ariko ntabwo nshaka guhera muri ibi bintu igisubizo ni kimwe uwo munsi ndawemeye tuzagiye umwe wonyine ariko bizabaye uwo munsi wa nyuma n'uwa mbere mu buzima bwanjye nawe ibindi byihorere upfa kuba uwo munsi twawemeye ndetse ntabwo utsezera ibasubuse wasubirayo none ubwo uzi umukunzi wanjye nzamubyisha gute Senyori. Ryo nge ntamayite ntamayinite mfite. Nakabaye mu guhamagari. Ariko mayinite ninza kuyabona. Wese ruka. Ninza kuyabona ndaza gushaka uburyo mu guhamagara. Kandi abantu kari karatuje abantu bahangayitse. Yo. Simka dura byarangiye. Nzagushakira indi. Urumva? Utuze ushyira umutima hamwe wishime, wishimira amakaro, wishimira imikindo, amatafari, wishimira amarangi y'umweru. Ibyo byose numara kubyishimira. Basi uzabe ntuhamagaye nyamboko yawe. Nyine yanjye amayinite yashizemo. Gusa nyigo urebe, none ngiye amayinite yashizemo n'urufunguzo rwanga kuvamo. Bisaba ko nongeramo andi mayinite kugira ngo urufunguzo ruvemo. Nyine uba natekanye. Niyo, ariko nyine ihangane. Ihangane tuze. Shira umutima. Yewe umenya simwumvire. Ni ukuri ko Imana nari kuyifata nk'umusha muri telefone yanjye. None wanshutse. Nge sinako kuri umutima ndahazi. Kuri za Airtel ndahazi, kuri za Kiza zose. Ahantu hose bagurisha ama SIM card ndahazi. Iyo ushaka yose nzagera niko ushakira. Ariko nyine bitaraka kanya kuko ndarushye rwose niyo nyine kwanza kuryama nkaruhuka. Sawa. Ntabwo wajya mu gikono ugashyira akantu kaburi kurya. Nambo, mama. Yera ari hano. Hari. Niyo rero ngenda mubura. Yuri so mu bure kandi. Bero kwibira kwa Valence. Barangwe ngo ntabwo yahageze. Valence arangwe ngo ninzamuke nzende yo kari hano. Aho. Suka ntabwo ari hano. Ntabwo ari hano. Kandi nange je naraje kumureba ndamubura. Nani nirakaje kugira ngo nyine nze ku Nubaza impamvu none nkuba ngo wamubuze. Yego. Namubuze ahubwo gye telefone yari yashyizeho code ntago mbizi mu mpamagara yombe ko telefone icamo. Agira gucamo. Ahwe. Bikira mara bikabwa yewe birabyo ari bamaraso. Kunange se tari gucamo. Mana yanjye we. Nuna kiri gucama ako ngiye nuguhera ninjoro ninjoro ngiye namamagaye ndamubura ngiye ngo telefone wenda yamuzimanye kwa kundi nyambo none ndabigenza nimwe kabyara ngo none ndabigenza ndakora iki koko none uko yagiye nese na Valence yakubwiye ko ataza hano ari Valence na mucace ndamwinginga ndamugishiraho n'amafaranga y'amanda azarangira ngo naze me No, wallahi. You made a deal. Me, we miss it. Mom. Mama. I changed words. Mwana wanjye ntabwo umeze neza pe umutima wanjye ukomeje kunkubita umbwira ibintu ntabwo ngisinzira ngisigaye nicara nkumva harimo kuzamo amajwi menshi mu matwi yanjye
Papa Kiramani yaguciye nyuma. Papa Kiramani afite abakobwa akundana. Papa Kiramani afite abagore. Papa Kiramani, Papa Kira. Mbese mu mutwe wanjye ni Papa Kira abagore, Papa Kira abagore, Papa Kira abagore. Ndiro nagutumye ubigeze. Cyahise shaho nayigezeho. Nagize gutya twice turi muri salo twaguwe neza twisangirira gafanta. Sha imanange. Numva n'urukundo sha rwanandenze. Numva rwabize kwa kune na usanzwe zimukunda. Numva ndi mumubwira amagambo meza nkumva nanamuterura nkamukikira. Mwatomozanye. Umva twatomozanyije numva gafanta afite nakamusomesha. Noneho numva nanamuterura nkamukikira dore nyine ko murusha n'ubunini nkavuga se uwa muterura nkamushyira kubira nkamubebeza. Ko nubundi mukunda kwari uwanje. Ukacyonza. Agatima kaza gukubita yo ngo pa ngwibuka. Kwari ibintu ajya guhisha. Kira sinkubeshye naramusabye nti wanteje telefone yawe nkifotoza. Uru rugamba ruzarangira rya. Noneho yamenye rero kumuhanda ntago maranya gasa. Ubuse noneho turashakira imico niyo rika tayigire kugenda ngarara ahantu. Yabaye byigiye he. Ntago mbizi byancanze byanyobeye. Urarindi gutekereza ngo nyere kurebera ku mugezi basinde yo kubeda ku mugezi subukoko. Ntakinakira umupira kiranga umupira mutaramenya nakagenda akagorobereza ubuse ndamenya nshakira agorobereza se yararayo ninjoro ntabwo araye mu rugo ntabwo yaje pe kukunda bigenda nirukanse ntako ntagize ahantu hose natekereza ko yabaye nagera ko wa muhungu wogosha arambwira ngo ntamuheruka akuniyo nawe rero yajya amenya ko ari umuntu mukuru akareka gutesha abantu umutwe tero bari cyonatekeje ariko sinzi niba ari byo cyangwa wa muhungu w'umucuranzi yamaye nimero yiyo akaba ari wa mujyanye wa muhungu usucanga bazufite nimero ye ntago wa muhungu yamujyanye asubiye aba yagiye niyo ryajya amenye ko ari umuntu mukuru akareka kudutesha umutwe use turamushakira kuko ntago nge ntago uriya muntu yamujyana kabisa nyine arimpabyo afite rwose kuraje ubona nta kibazo abitekerejeho ngo twari twakundanye ubona rwose dufitanye urugwiro shasi mfashe telefone ye ngira gutya nyine ntangira kwifata aga selfie gutya mubwira ngo nigisha njijisha shaka kugira ngo ndebe ko ndi bubigenze ahita agira gutya nyaka telefone birangira nta kintu ngezeho ngayo ngo sosi yagwiye minjije ni inozi noneho yo Ese kugira n'ubwari n'into zifata n'ibinyomo ngo nakwibinyo isukari isukari yagwemo gapenda sukari eh bya penda sukari byose ufata uteranye ufata imisere banyane byose ushyiremo ndafata ndafata ubuse nk'ubu tubigenze gute mwana wanjye eh ariko urabizi ngende mapanze ngaho se panga sheri please isisteme ni banaza kuko muzyageze ugirageze nibona byanze wisaza umbyo tugutundi banaza password yawe nkoresha imbaraga none ndashaka kumenya password ya telefone yawe ni ibyinge ubyinge ariko niba gwanyo ko nagumba mari oya niba mama mazemera niba niba gwanyo gukuru wese pembeni yako nzemera mama murye rwose namumpa nzamufata uzisaze batabaguhanya gukuru ariko nibura ngere ku kintu ari ya rero kwera kwa nkunda burije kuva kera ajya gahirinda ikintu cyambabaza yabona ari nk'ikintu yankoreye kituma umutima wanjye ujya kure cyangwa ndira cyane cyangwa nigunga yahitagangarura reka nzisaze nikunguze nigire nabi nipfusha ubusa bazahukanye mukangushuke uzahukana uvinzuke n'imwe naho bakaza bakicara hano sha najyaye uraburije nyine watu uzi ko burya umugabo ujya mu bagore iyo umugore yibeshya agasohoka karuvamo ayinya barasimbura azana undi wo guguni kuvuka kare wa uri bugona azana undi urimira burungure ko rwanje sinzaruvamo nzarusaziramo ahubwo ngo bakwikunda ujyaye mu myaka 50 n'ingahe zwaze kugira ngo ni abanjye ahehe mwana Ikibazo nzikunguze nkuko bivuze nzigirashwi kuko yajyaga yanga ikintu kimbabaza noneho nange kuryamana nawe nitujya kuryama umubwire ntago ndara hejuru y'igitanda ngende arara kumukeka sibyo bimukore kabiri rimwe kabiri gatatu rahira ko atazayimpa noneho ningaho nyereka password yawe ikibazo nazaba yabiteguye yaba yabikuye cyavi tutugenje reka nzamusabe nzirirwa na telefone ye kuko mvuge nti wasanga uwo wabiteguye none uyu munsi twirirwane no telefone yawe ari yo uyifite mbese nyirirwane uwo gukenera akuntumeho gutyo gutyo
Urebe ko naninje mu mwaka message ka. Eh, erega hari no hamagara. Wabikoze nene. Eh, wenda aramwanditseho ngo my love cyangwa se ngo sweet yet cyangwa ngo rurabo nkabona nkururabo ruraje muri telefone urahamagaye. Uzabona message gukomeretsa. Eh, ndumva ngo eh musaza ngo nakuri umusaza. Mhm. Utubaza ko atari umusaza kandi hano mu rugo ari umusaza. Ayi nya. Kuri ku Imana. Umwana watubyigeho pe. Umvise neza neza igiye kunanira nshaje oya ariko ngomba kubimenya ngomba kumenya ikiriho Ese uri gutekereza he base naho nzi nzi umubwiye ngo ndi gutekereza he imitima yambaye myiza dategese niyo ari we nacyacyo bazo yagiranye na mudugudu mudugudu yaba yamufungishije utatu yepfera kujya kureba kuri gereza se dushakire yego katagira n'urugomo se ngo yarwana ngo umutware ntabwo niyo narwara umwana nagira mumujije kuva kera baranagira ubwoba kubi ntiyarwana rwose bisubwa bage shasinze rawongira inama niwe muntu mfite ngira inama ahubwo se Jojo ari he tunawo hari kowe na Jojo mujya mungira inama zikangira umaro ngira inama nkore iki kumpizi pinange none ndumva bincanze ndumva ngize nubwo basi tujye gushakira turashakishiriza yikugwa turaca hehese rero ubushize waciye uko yaranye nshu kwanjye uragira abari wowe umubona noneho tugendera ahantu hamwe n'abanyabo uzi gushakisha njyewe uno munzi yo ntabitse ikintu rwose gushaka ikintu ntabitse sindabibasha dore fata nawe tutwawe kuko ku matwi duce hehese ndabizi se tugende nyine tujye gushakishiriza nasi tunabaza n'abandi bantu bo mu mudugudu Reka duce hano bari guca imihanda turiye kubunda ari cyo byadufasha